Ahimbazwe. Oh Yesu, Yesu ahimbazwe. Yesu wanjye, Yesu ahimbazwe. Ahimbazwe, Yesu ahimbazwe. Umwami Yesu ahimbazwe. Iki gitondo Yesu ahimbazwe. Yesu wanjye, Yesu ahimbazwe. Ndagukunda Yesu, Yesu ahimbazwe. Himbazwa mu bugingo bwanjye, Mwami. Yesu ahimbazwe. Warantabaye, Yesu himbazwa. Yesu wanjye, Yesu himbazwa. Imbabazi ungirira, Yesu ahimbazwe. Haleluya, Yesu ahimbazwe. Yesu himbazwa. Igitondo avuze ngo himbazwa. Hafi na kure n'uhimbazwe. Himbazwa mu banyamahanga, himbazwa mu mitima yacu, himbazwa mu ngo zacu, himbazwa mu bakomeye n'aboroheje, himbazwa kuri ejo hacu hazaza, himbazwa mu miryango yacu. Himbazwa Yesu, umenyekane, wamamare. Yesu himbazwa nonaha, himbazwa kuri buri munota w'uyu munsi. Himbazwa, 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 himbazwa. Ibyo ukoze ni byiza, udukuye ni habi. Niki cyatubuza kuguhimbaza? Himbazwa, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, himbazwa gitare cyiza, gitare, gitare we. Himbazwa amazi amara inyota, himbazwa we nyir'ubuntu, nyir'ibambe, nyir'imbabazi. Himbazwa, izina ryawe nirihimbazwe. Wowe nshuti nziza, himbazwa. Yesu ahimbazwe. Yesu ahimbazwe. Yesu wanjye, Yesu ahimbazwe. Haleluya, Yesu ahimbazwe. Amen. Umwami ni uwo guhimbazwa mu gitondo, ukabyuka ukamuririmbira, ukumva indirimbo irazamutse, usanga ijwi rikirimo mu muhogo, uririmbira Umwami. Usanze amaboko agikora, muramburire amaboko. Usanze amaguru akiriho, uyamubyinishirize, ubyine amaguru abyinire Imana, abyinire Yesu, umuhe icyubahiro n'Umwami. Zaburi ya 78, 3 kugera kuri 4, umurongo wa 3 kugera ku wa 4. Ibyo twumvishe tukamenya, ibyo ba sogokuruza batubwiye, ntituzabihisha abuzukuru babo. Tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka, n'imbaraga ze n'imirimo itangaza yakoze. Amen. Ntituzabihisha abuzukuru babo, tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka, n'imbaraga ze n'imirimo itangaza yakoze. Twabonye Imana ikora mu buzima bwacu, twabonye imirimo Uwiteka yakoze. Wabonye Imana ikora ku buzima bwawe, wabonye Imana yivuga, yongera irivuga ko ari Uwiteka ku buzima bwawe, ivuguruza imigambi ya Satani, ivuguruza imigambi y'ababisha, ivuguruza imigambi myinshi. Uyu munsi uracyariho. Himbaza Imana, himbaza Yesu, kandi ntiwibagirwe no gutanga ubuhamya. Hamiriza urubyaro rwawe, hamiriza aho washatse, hamiriza abo muri kumwe muri iyo nzu, hamiriza aho waraye, hamiriza aho wasuye, hamiriza igihugu urimo, babwire ku mirimo y'Imana. Ngibyo twumvise tukamenya, ibyo ba sogokuruza batubwiye. Haleluya! Ni imirimo y'Imana. Ubwo babwiraga Abisiraheli bari mu rugendo, babwiraga abana babo ibyo Uwiteka yakoze, uko Uwiteka yabambukije Inyanja Itukura, uko Imana yagiye igendana nabo, haleluya, ikagenda ibagirira neza, ikagenda ibitaho, ikagenda ibagarukaho, uko bagiye basenga, uko bagiye bicara, oh haleluya, bakarindira Imana. Ibyo byose bakabibwira urubyaro rwabo, ibyo byose bakabitekerereza ababakomokaho. Natwe rero twitoze kuvuga imirimo y'Imana. Icaza abana bawe, babwira ukuntu Yesu yagukijije, babwira ukuntu Yesu yagutabaye. Ubuhamya, ubuhamya, ndagira ngo wongere uhamye. Hamiriza abo musengana, babwira aho Yesu agukuye, babwira aho Yesu yagusanze, babwira ibyo Yesu yagukoreye, babwira ibyo Yesu ahakugejeje, ahakugejeje. Haleluya! Kuko si kubw'imbaraga zacu, si ku bwacu, ahubwo ni Uwiteka ubikora. Iki gitondo Yesu ahimbazwe. Uhimbaze Yesu, ubabwire bafatanye nawe kumushima, ubabwire bafatanye nawe gukora amasengesho y'ishimwe, kuko Uwiteka yarahabaye. Ubabwire ku mirimo ikomeye, ngo tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka. Tubwire abana bacu ati: "Uwiteka niwe wadukuye aha." Ubwire abana ati: "Uwiteka niwe wampaye kukubyara." Ati: "Yataba Yesu, ntago mba naragushyikije ku isi." Ukabwira Imana, ukabwira abana Imana n'imbaraga zayo, ukavuga ku mirimo itangaje ikora. Haleluya, haleluya! Ngo n'imbaraga z'imirimo y'itangaza yakoze. Niko hano ku murongo wa 4 bavuga ngo ntituzabihisha abuzukuru babo, tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka n'imbaraga z'imirimo itangaza yakoze, kuko yakoze n'imbaraga ze n'imirimo itangaza yakoze. Haleluya, haleluya! Yo, gushima kurakwiye, kwicara tugashima Imana birakwiye. Ndagira ngo iki gitondo wongere urebe mu buzima bwawe, ibuka ibyo Data yakoze, ibuka ibyo Yesu yagukoreye, ibuka ahakugejeje, ibuka ahagukuye. Mushime, mushime, mushime. Hamagara mwene so, mubwire ku buhamya, tinajya mubwire imirimo Uwiteka yakoze. Aba ari ibyo muvuga, muganire ku Mana yacu, muganire ku mirimo y'Imana yacu, muvugane imirimo y'Imana. Umubwira ati: "Uwiteka niwe wamvanya, Uwiteka niwe wankinguriye, Uwiteka niwe unyicaje aha, Uwiteka yagiye akubita Abashuri n'Abashidodi kugira ngo ngere hano." Ubimubwire uko Uwiteka yabigenjeje, ubimubwire amaboko y'Uwiteka uko ahakwica. Mumubwire. Dufite ibintu byinshi byo kuvuga, kuko Imana yakoze ibikomeye mu buzima bwacu. Ndagushishikariza kongera kwibuka gushima. Ndakwibutsa iki gitondo kongera gushima. Haleluya! Icara ushime. Usanze ukiri muzima, icara ushima Imana. Zinduka ushima Imana, haguruka ushima Imana. Yo haleluya! Byutsa abandi mufatanye gushima Imana. Yesu ashimwe. Rarika abandi baze dushima Imana mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya! Pardon. Mana, turagushimiye, twibutse imirimo yawe. Nibutse ibyo wankoreye, Mana. Nibutse ko wandindiye aha hantu, Mana. Nibutse ko wandinze cya gihe ndi ingumba, Mana. Nibutse ko n'ubu nabyaye wandinze, Mana. Nibutse ko wankuye mu byaha, Yesu. Nibutse ko wandwaniriye intambara nyinshi. Nibutse ko wampishe. Nibutse ko wamburaniye inama zateranye. Nibutse ko wamvugiye. Nibutse ko wambereye umucamanza w'ukuri. Nibutse muri uyu murimo ko wagiye uhagararana nanjye. Nibutse ko iyo ataba Uwiteka, iyo baba baramize bungura indi muzima. Ariko Mwami, ndabyibutse, ndabihamije, uri Imana irinda, uri Imana irinda, uri Imana irinda, uri Imana irinda. Uwiteka, urarinda, uri Imana irinda. Ndagushimiye Mana, ndagushimiye. Uzi kurinda, Mana we, uzi kurinda. Turagushima Mana, turagushima ko waturinze, turagushima ko uduhagazeho, turagushima ko utuvugira Mana, turagushimira ko utubereye maso, turagushima imirimo yawe Mana, turagushima mu rubyaro rwacu Mwana, turagushima mwabo twashakanye Mwana, turagushima Mana, turagushima muri buri situation Mana, turagushima abasiribateri dusengana Mana, uhagararanye nabo, ugendanye nabo, turagushima abatarabyara dusengana Mana, abo nabo uhagararanye nabo, turagushima urinze imitima yacu, urinze ubugingo bwacu, turagushima Mwami, turagushima. Aho dukuye ni kure, aho tujyanye ni heza. Oh, haleluya, haleluya! Shima, shima, shimwa Yesu. Mana, wumve ko ngushima. Iyo ndebye ibyo waremye, nkareba ibicu, numva nuzuye gushima. Iyo ndebye ibiti, akayaga gacamo bikizunguza, izo ni imbaraga zawe. Iyo ndebye amazi, ukuntu tubona amazi tukanywa tugashira inyota, izo nazo ni imbaraga zawe. Iyo ndebye ubuntu tugirira, ayo mazi tukayakaraba tugacya, tukamererwa neza, imibiri yacu ikagenda imeze neza, izo nazo ni imbaraga zawe. Ni byinshi navuga, ni byinshi. Iyo ndebye ubwenge wahaye abantu kugira ngo babashe kugira ibyo bakoze, bawigisha kubaka amazu, uyu munsi ntiturara hanze, ubigisha n'abataraha amazu uzayabaha Mwami. Oh Mwami Yesu, kuko uri Imana y'ibitangaza, ndabihamya. Ya maboko yagendanye n'Abisiraheli, ayo niyo maboko agendanye natwe, kuko uri Imana idahinduka. Shimwa, shimwa ibyo wakoze tutamenye. Hari ibintu byinshi wakuyeho ntamenye Mana mu buzima bwanjye, hari intambara nyinshi wandwaniye ntamenye Mana. Singizwa uyu munsi, tugende tugushima buri saha y'uyu munsi Mwami, ifatane n'amashimwe. Buri gitondo cy'uyu munsi gifatane n'amashimwe, igicamunsi cy'uyu munsi gifatane n'amashimwe, umugoroba w'uyu munsi ufatane n'amashimwe, ijoro ry'uyu munsi rifatane n'amashimwe, amasengesho yacu y'uyu munsi yuzuremo gushima. Imbabazi zawe Mwami turazishimiye. Dufite byinshi byo gushima, dufite byinshi byo kukubwira dushima, dufite ubuhamya n'ibihamya. Hari ibihamya dufite, hari n'ibindi bihamya tugitegereje, ariko ibyo aho hose turagushima, turagushima Mana. Singizwa none n'ibihe bidashira. Amen, amen, amen. Umwami yubahwe, Umwami yamamare, n'Imana yacu ikwiriye gushimwa. Hareruya, hareruya! Murakoze, mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom. Mwibuke gukora subscribe cyangwa se s'abonner, kandi ukore na share cyangwa se partage. Gira abantu ubyutsa, ugira buhereje, babyuke bashima Imana, babyuke baramburira Imana amaboko. Shalom.